Alexis umuhanzi witwa Clarisse Karasira w'umukobwa amuvuga iki Ora ni kamariza wanje muri iki gihe ngo Tom Close arakenye n'abambeshya cyangwa bani cyangwa dream cyangwa nabandi nagiye mfasha ibyo nshaka kukubwira ni kirero music niba ikore nka business bari gukora nko kwishimisha kuko nugenda ugafata amadorari 1000 ugakora audio ugafata amadorari 2000 cyangwa 3000 ugakora video nziza zaca kuri stress baguhamagara uravuze ugera kuri cyane nanina aho mbaherukira twakoraga ibitaramo byinshi I Bugande mu Burundi Kenya Central Africa uburayi twarabuzenguru Kwenye kwa chama mboka rexrero, umuno ufite una rebonye muri no industry y'umuziki muri rusange akaba yaje mu gitaramo cya Healings cy'abaharirimbyi barimba injyana ya gospel nagira ngo mwakire agira icyo atubwira kuri iki gitaramo anatubwire noneho uburyo areba gospel muri rusange n'uburyo sekera imeze n'uburyo gospel yitabira muri iki gihe waho usanga ibitaramo byinshi bitagitabirwa bya sekera none atubwire impamvu atubwire nibanga abarokore bafite muri iyi minsi kaze mu murakoze cyane ngira ngo mbanze mushimire mu mwana ariko ibi ni ibintu na experience uyu muntu abaje gushaka yibona ahantu ni kure hari umwanya muremure ariko mufite proud ingana gutyo ubona ko sare yuzuye healing yewe ubusanzwe hari ukuntu njya mba confused na kingdom abantu abaririmbyi basa kandi bangira ngo corona bombi nashaka kubareba bose bari ku stage nabonye Al Ministries nsanzwe mbazi ko njye ndi umuntu witabira ibitaramo bya gospel ko this is live music kandi live music ni twese turwana naho niyo nabara baririmba sacyo gusa ikintu kishimishije kandi kiza no kubona abantu nk'aba ngaba abakristo bashobora kwitabira ibintu nk'ibi ngibi ni ibintu bishimishije kandi abona ko sare yari yuzuye ya ni ibintu byari biteguye neza babonye ko abantu bishimye barinze banataba bakiri abantu bakirimo ubona mu gisata cya Sekera Music ari nacyo ngira ngo wabayemo cyane ufasha abanzi batandukanye kuva aho baririmba playback kugeza aho bageze muri live bakabimenya bagitangira gutegura ama event bamwe bakorera ama album kugira ngo ubumwe bubeho babashe kuba bategura igitaramo nk'iki kibe cyakomera nko muri Sekera ubona bipfira oya ibi birazi wateguye neza ndendaguha urugero Bravane wabonye ko yuje ka Kigali garenda kongana n'iyi ngiyi. So rero kuri jyewe birakwerekana ko music igana ya muri rusange tutavuze sacyura cyangwa gospel. Mu myaka yashize wasanga aba gospel barimo bava muri gospel bakajya muri sacyura. Ariko nibaza ko nana nta wabikora. Kuko nibaza rero mbonye abikora pasteur Bizimana abonye ibintu bitaramakora. So ni nababwira nge ubundi live real live music ni iyi ngiyi. Kuko turevuga ngo wenda ngo ni gospel cyangwa ni sacyura. Ariko barimba live abantu bakishima gutya. Ahubwo sinzi impamvu basacyo bataza kugira ngo barebereho hano babona experience y'ahangaha ese hari ikintu kigaragara wenda mu barokore ugasanga kuba batangiranye bararambanye nawe nka manager cyangwa se mu gisata cya management sinzi kurambana nacyo shaka gutsinda kwabaha gutindana n'abahanzi kwa ngo bageze ku rwego wenda runaka bategura igitaramo nk'iki cyangwa kibi ibyo ni ibintu bisanzwe ibitaramo nta muhanzi nigeze managing ntajya adafite album kandi yujuje byabaye kuri Tom Close gutare murabizi n'ikigaro ko concert yakoze byarabaye kuri Urban Boys byarakoresha byarabaye kuri Dream Boys byarabaye kuri Charlie Nani byo ni ibintu rero biva mu gutegura neza ariko noneho hari n'abarokore bakora show zabo kandi ntago hajemo abantu ariko this is ni kikwereka yuko music is a music nabonye abantu benshi basacyura hangaha ariko bakurikira sacyura cyangwa bayiririmba ni byiza rero ari naho nanabwira na babandi baririmba sacyura kujya baza bakareberaho bakareba ukuntu abateguye bakorokora amatara meza bakareba the way abantu ukamamaza kw'ibitaramo kugira ngo nabo baprofite rero nzi ko ukunda umuziki cyane cyane kuva na kera ni icyo wabwira nk'abahanzi bari kukora nka business kugira ngo byibuze umuziki wabongere reka mpere kuri gospel gospel music nubwo bavuga ubutumwa bagire business kuko kugira business mugabo bazakora amalbum meza so bareke kujya bakora ku madiskete kire byo bakoraga baveyo ku buryo none ahangaha hari abapromoter benshi hari bafiakre bategura ibitaramo n'inshuro nk'iya gatanu cyangwa nk'iya karindwi ije mu bitaramo bye umuziki wa gospel ni wabaye ubucuruzi reka nuko ubucuruzi kuko album barazishyura baragenda bakajya muri studio barishyura gukora audio barishyura gukora video rero nibabikora batabikora nka business none bizabagora kuko ibyo ndabivuga kuko na bibiliya jize tuzitanga amafaranga kugira ngo tuzigure kuko kuzo bazagiye mu icapirizo gakorwa icyo nshaka kuvuga ni iki reka bakure music iri kuri standard ture kumva ngo dore umuntu mwabonye ukuntu abantu bamushuka ariko jyewe utumi nagiye ngiye kureba kumva ubutumwa atanga ariko in terms of music izarari mbonye yarabikoze
yabikoze kare yabiteguye ibyo ari ibintu twese twa dukiye ku kunareberaho tukavuga tuti ibyo ari byo byose nti bibucuruzi komuteri bumve ikundwa harimo gutanga ubutumwa ariko nabwa na ya album bakoze kuko aba healing album yabona narayikurikira na cye muri studio barimo bayikora this nice video so urumva ari ibintu byiza kuri gyewe bimpa no buryo nanye nategura bara ba gospel mu bitanama byabo bako tutagiye kure mu minsi yashize nawe yobuhano rugije abahanzi babiri cyane na nina wabavuga iki uyu munsi ko umuziki wabafana kuvuga ko batakibona nka mbere nokora ko babuze manager reka tuvuge gospel reka tuvuge twaje turi mu rusengero ibyacyane nuzo bimbaza ikindi gihe kubera iki mu kandi nzi ko ariko kazi kawukora buri munsi ko gukurikirana umuziki nyarwanda ndifashe Ok ngatubwire umuziki muri rusange wasekira inama watanga umuziki muri rusange urimo urakora umuziki murakura urimo urakora none aha ngahari bintu arimo muri mu myaka yashize 3-4 ntabwo twari dufite new artist ariko marone uramuzi urimo na ba Marina urabona ba Bravan urabona ari nesano ibintu arimo gukora none aha ngaha harimo abana benshi egore mabano urakoze cyane urabona ko music upcoming artists they are taking over barimo baravuga ba muziki kandi bona ntuhumwe mere abantu mu kuvuga bose bararimba live mu nyuma tari kubura babahanzi bakuru bamaze imigihe ntacyo bitwaye kuko arimo barimo kuzamuka kandi bazamukanye impano nziza bakora live music si tuzagira ba legend turabafite rafika arahari message arahari riza arahari barahari babandi babanje baririmba kugeza nawe urimo kuvuga bottom close band abaregende barahari bakoze umuziki bahariye n'inzira ariko nanone babitavuze yuko abahanzi bashyashya batagomba kuza nibyo dukire twa byancuruza umuziki abara nibo nkeneye ko bashobora kugaruka none babandi mu maso bonaga hari aba batinzemo bajye no basima ntabwo bivuze ko batavuyeho nabo bivuze ko komeza bakora umuziki n'ubarimo barakora ariko bitavuze ko igoreme abano cyangwa marone cyangwa ari nesano badahari ariko se Alexi ko ari bazuye kunda kugaragara muri sekira cyane bitaza muri gospel ugasanga wenda tuvuge nko mu bihembo by'ama award nko muri groove ugasanga na amatika arimo wajya muri wenda muri za sanax ugasanga arimo ikibazo bimeze bite uzayinjira muzayasanga nta hataba byo amatiko nta hataba hari hose aho uzajya hose kuko hari umwana w'umuntu byose byabikunda ko hari abahanzi benshi baje muri sanax award uyu mwaka kandi bagiye ufasha cyangwa bagiye bakunyura mu ntoki wayivuga iki sanax bera iki yavuyemo cyane na yavuyemo abane yavuyemo kuvamo kwabo abo bose nta utarabaye artist of the year bagatinya competition mbita ko gutinya competition cyangwa niba hari ibyo Salax yakoze bitari byiza bayibwira ati kuki ibyo mutabikoze kuki bitakozwe ariko ntibakivemo kuko nicyo n'umuntu dufite twebwe kugeza kuri saha nta yindi award dufite waravuze ku groove award yari yonigeze kujyamo harimo zagasaga nyinshi cyane urabizi ko byagiye biho ibyo bintu ariko ibyo uko bajyanaga buhoro babyima amatwi bakora gusora nibyo no muri sekere bakwiye gukora bakaba turi kuganiza muri iyi minsi bo mu njyana sekere bari kutubwira ko bakennye aba manager bari gukira aba DJ bari gukira bimeze bite poor management kuki bakena kandi bakora umuziki ahubwo ya poor management yabo nirimo kubagora ariko nibamenya uko bayikora neza bakamenya uburyo ntago uzavuga mvuze ngo Tom Close arakennye n'abambeshya cyangwa bani cyangwa dream cyangwa nabandi nagiye mfasha ibyo nshaka kukubwira ni iki rero music ntibayikore nka business bari kubikora nko kwishimisha kuko nugenda ugafata amadolari 1000 ugakora audio ugafata amadolari 2000 cyangwa 3000 ugakora video nziza zaca kuri stress baguhamagara uravuze ugera kuri cyane nanina aho mbaherukira twakoraga ibitaramo byinshi i Bugande mu Burundi Kenya Central Africa uburayi twarabuzengurutse n'indirimbo nziza yego ndi butumwe bahabanze muri rusange aba gospel abasekira gospel nibakore music iri kuri standard iyi bakoze hano bashyira ku masede bakora amavideo meza mbabone kuri ya macana akomeye ku isi nibabigira ubucuruzi kuko nabigira ubucuruzi baza kubona bya bindi byiza ubucuruzi mvuga bakora amalbum bayagurisha nk'uko bisanzwe bakora concerts zikomeye nicyo cyabafasha nyuma umuziki muri rusange basacyura nibongeremo bakora imyuziki ifite karite niyo hazavamo ikizabatunga kigatunga n'imiryango yabo bagakora n'ibintu byiza abenshi bakunda kuvuga ngo kuki mu bahanzi bajyana hanze y'igukura mbanye gushaka karite mbanye gushaka karite so rero maze kuyibona ndaza nkayihereza mwebwe abanyamakuru n'abandi rero mukabona ya Alexi umuhanzi witwa Clarisse Karasira w'umukobwa uramuvuga iki urani kamariza wanjye muri iki gihe thank you very much